Mukarere ka Gicumbi abantu bagera ku ijana bafatiwe umujyi wa Gicumbi bafite imbyiro bamaze igihe kinini batoganetse bafite imyambaro yanduye ifite ico rikabije bogejwe ku ngufu ndetse n'imyenda yabo iramiswa kugira ngo bibutwe ku isuku nke ibangamira buri wese. Ikindi gikorwa gitunguranye cyatangiye ku wa gatandatu ku gicamunsi ndetse no ku munsi w'ejo ku cyumweru kikaba kizakomeza mu karere ka Gicumbi mu rwego rwo kwibutsa ku isuku itareba abayobozi gusa. Twagirire Jean Bosco afite inkuru irambuye. Ni muri imwe muri sare ya karere ka Gicumbi aho abagabo bogeraga umweyo zundi bambaye ubusa naho bamwe muri bo bavugaga ko batazasubira mu mujyi wa Gicumbi batiyuhagiye udare ko abenshi bari bamaze ibyumweru bagera kuri bibiri batiyuhagira usibye ko itegeko bavuga ko nambaye nabi ubwo ntabwo bandenganije none se navuga ngo bandenganije mane wakigeloze Nagwo kugiye boze. Ndashaka indi myambaro nzanye nyizano ku ruhande. Ku izina ry'Imana. Ya mukizi bahari. Nkibira nkigira mu guki. Nkigaragura. Nyuma yo kozwa n'imyenda yabo yafuzwe aho abenshi batiyumvishaga aho bari bunyure bataha. Mu gihe imyenda yabo yajojobaga. Kuko n'ubundi gukaraba ukambara imyenda isa nabi nabyo n'ubundi ntacyo umuntu aba yakoze. Muze. Iyo shati wambaye isa nabi. Nta kindi mfite cyo kwambara mubyeyi wanjye. Nage oya. Oya. Bageze nta mubyeyi koko. Hari aho nshaka kujya kwishyura amafaranga mu mujyi hano. Nuko nage. Ibu nagera njye njoba nyako. Nuko ishaka yo kwambara. Bamwe bakirangiza kozwa kimwe no gufurirwa imyenda yabo bitaraga akazuba kugira ngo bumuke abandi batakure imyenda yabo bakayitwara mu ntoki by'umwihariko y'igihimba. Mujya Maria Teresa n'umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri aka karere ka Gicumbi. Niwe wari uyoboye iki gikorwa kandi kizanakomeza. Jyana ubutumwa, jyana inkuru nziza. Harimo n'abagore. Ku imyaka igiye kuba ibiri turi muri iki gikorwa kuki tudahindura. Kuva uyu munsi umwanda. Se buri umwanda si ikosa ari bihubwo rutanandi. Ubu no kumva gahumuruka arimo. Ngo ni impumura cyane umunuko. Koko umuntu w'umugabo agenda n'ukira undi. Abogejwe mu mpera z'icyumweru haba ku ruhande rw'igitsina gabo n'igitsina gore. Bakaba bavuga atandukanye muri aka karere ka Gicumbi, akarere ka Gatsibo kimwe n'akarere ka Rulindo, aho bose bari bafatiwe mu mujyi wa Gicumbi mu rwego rwo kwibutsa ko isuku atari inshingano za leta gusa. Twagereza Jean Bosco ku bwa Radio Flash FM.